ndagusuhuje komeza ugubwe neza kandi ukomeze ugire ihumure ryo mu mutima no mu bugingo ndetse no ku mubiri uwiteka nakomeze abane nawe ukomeze ugubwe neza nitwa Prince Robert ni umuhungu wanyu hano ku ihumura program tumaze kumenyerana uko bwije nuko bukeye ndi kumwe na fonda cyangwa se umuyobozi wayo Pastor Nshimiye muraho neza amahoro amahoro Robert nigize je mikoro kugira ngo abadukurikiye batwumve neza umeze neza Robert ndashimi uwiteka yego twari tuburanyeho turaburanye imisi imisi ako murakomeye tumeze neza cyane ntago babyorosha ariko yego bimeze neza sheke bimeze neza ba mwitorero bimeze neza kandi itorero rishyashya bimeze neza ha tujana rero ngo dukore ikiganiro kitandukanye uyu munsi ndaje ngo tuganire ku kitwa ubuhanuzi yego iyo bibiliya ivuze ngo itorero ry'Imana ryubatse ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi mbira byose bishatse kuvuga iki ubundi icya mbere bibiliya yavuze ngo mwifuze imana nyinshi yego zose muzifuze ariko cyane cyane y'ubuhanuzi kuko yungura itorero yego yego rero bari itorero ryubatse ku ntumwa abigisha n'abahanuzi yego hanyuma uyu munsi dufite abahanuzi babaye akajagari nkunda kuvuga ngo babaye nk'ibirayi bya kinigi muri umujyi wa Kigali kubera buri wese araza ati ndi profete undi ati ndi umuhanuzi undi ati nkoraho rikaka bamwe ugasanga ngo hari umuhanuzi udahusha sinzi niba ujya ubibona cyane cyane reka nigarukire kuri bano bo ku mbuga nkoranyambaga nawe ujya ubabona kubo kuri za YouTube erega ubu ngubu byatumye abantu banga Imana abantu byatumye banga Imana bene abahanuzi byatumye abantu banga Imana bituma n'abantu bagwa kuko kesho arimo kuvuga gusa ibintu biri parapara biraho ngaho bidafite umurongo bidafite bihuriye bidafite n'icyo bivuze ugasanga umuntu kuvuga ibintu bidafite icyo bivuze yego icyo gihe rero kenshi usanga abantu banga Imana usanga abantu Imana bayivaho kubera ko abahanuzi bwari bwiza ariko bubuze buje kuba bubi kubera iki kubera abahanuzi b'ibinyoma yego yego ugasa impamvu narivuze ngo bigatukisha izina ry'Imana ubusanga bamwe ubuhanuzi barabuhinduye nk'ubupfumu abantu bakabuha buhindura nk'abavubyi cyangwa se baraguzi w'umutwe wowe ubibona ute arega amfete ufete buriya Robertine njyewe abantu benshi turarambanye uwo muntu tumaze kumenyana turarambanye yego nabo kumbuga nkoranyambaga abagiye bangura ku YouTube atandukanye abo turarambanye impamvu turambana nge namwe twumvikanye wowe n'abahanuzi benshi icyambere n'abahanuzi bwinshi uzasangana yego bwa buri gitondo urapfuye bwa buri mugoroba bwa buri kwezi imana imeze gute bwa ni mugoroba ko musenze ngo imana avuze ariko imana ntagari radio bacana Imana ntagari televiziyo Imana ntagari humura program yego ni nyirambirwa ndajya kuri za burishye ni nyirambirwa ndajya ku mugezi wawe ni nyirambirwa ndajya kwandi kwa Pastor Fan izindi kanzi yose njye kuzamamaza yego reka nibagira nani yego donko usange abantu ari guhanura buri sogonda ashaka kuvugisha Imana ejo bundi hari umutwa gani yego namubwiye nisha nubahanuzi bwawe uri fake mani nabare gukoresha iri jambo nacu maze kabisa mu ngiye ngo uyu muntu amaye amafaranga make umuhanuru uhanuzi bukeye bungana na yampaye yama amafaranga ari mu rugero muhanuzi bungana mu rugero yama amafaranga menshi ngo ako kanya noneho ngahita mu hanuru uhanuzi nabase ubwo buhanuzi buvuye ku mana cyangwa buzamwe n'amafaranga ndongo gasanga Robert ahubwo abantu nibashaka banabyumve yego mureke twizere Imana kuruta gushaka kwizera ibintu bitariho yego ibyo ubuhanuzi ndabwemera nge ndi umuhanuzi nge ndi umuhanuzi yego ndabyemera ndanabikubwiye ariko inshuro nyinshi ngira ubuhanuzi bufite valeur cyangwa se ubuhanuzi buke ariko bufite agaciro yego nabwiye abantu ngo mu rusengero niba ugiye guhanura fazari hanura ibintu bitatu cyangwa bibiri cyangwa kimwe cyonyine ariko gifite ireme yego ubuhanuzi bwa buri sogonda warareye ibijumba ngo bidahase ngo wanyweye amazi mu manyango ajye gute tukiri hano ku buhanuzi niho turi kuganira cyane tugenda tubona abantu benshi noneho ubugezweho ni nk'uko uru rubuga rwa YouTube dukoreraho ndimba taratashye Prince Kid baramumanuye bamuri cyarapfuye mutabazi narabivuze yagwa arapfuye n'urugero ntanze bijye bitandukanye si ubuhanuzi bwo ububona gute
Imana ifite umwanya wo kubwira abantu bibaye ku bantu cyangwa ifite umwanya wo kuba yareba abantu. Arega ubundi icyakabaye cyiza ni ukuvuga ngo ndimbatarakijijwe. Yego. Arihaniye. Arihaniye. Yego. Tukavuga ko yihaniye. Nabyo kuvuga ngo se nibwo mbasubiramo ubuvuze. Oya nago twere. Nibwo mbamaze. Wapi? Ngo runaka ngo aratashye. Ubundi se niki mutayije ubundi? Icyambere. Niba ari preskide bamurega ko yasambanije umuntu. Ubundi se yihaniye ahubwo? Yihaniye se? Wapi? Runaka ngo yari yeruswa. Ubundi yihaniye se? Wapi? Ahubwo nituvuge ngo yari yihaniye. Yego. Uko yihaniye? Sa Sufi, nashaka iri muri gereza ko yihaniye. Yego. Nacho bidutwaye. Naho gutaha nacho bivuze nacho bibwi Imana. Ibyo Imana agifite ubuhanuzi bwo nago ifite ubushaje bwo kwirwa bivuga ubwo bugambo. Imana ivuga amagambo nivuga ubugambo. Aba bantu ko ari bo society kunze. Nibyo nyina abantu bakunze nyine ni babikunde. Naje dukora iki? Yego. Ariko tuba Okay. Nabyo ni byiza. Nugira nyina abantu barangare. Yego. Ntacho bitwaye. Kubikunda. Nago haba arimo umugambi wa Satani wishe inyuma. On fait ni umugambi wa Satani aho. None se kangwa. Yego. Niba umuntu yirwa hano ibintu bidafite umurongo. Ugasanga umuntu ari kuvuga ibintu bidafite umwe ariko so ubuhanuzi. Ubuhanuzi. Hanura abantu ngo Imana hari ibintu roba. Hari ibintu nge nemera. Yego. Imana itanga imbuzi. Siko biri? Maje kuvuga ngo nyuze mu gihugu cy'u Rwanda. Nyuze muri Amerika. Yego. Nyuze mu itorero. Isi yose ndayisuye. Isi yose ndayisuye. Ijo ndabyemera. Yego. Ejo bundi Imana abwiye abantu ngo nyuze muri ADPR. Nubera cyahagenda. Bizanavamo. Iracyari. Bizanahavamo iracyarimo nta nubwo izavamo. Yego. Cyo kongiye nikuyemo. Nta nubwo zasubirayo. Yego. Oya. Cyo nabamaga kubwirira ndazambabwira. Ni hagusange ni ngusangaho uri ka kuhamagarwa subirayo. Usubira muri ADPR. Ntabwo zasubirayo. Ntabwo zasubirayo. Oya. Abari yo simba kuyeyo. Yego. Gusa impamvu abize roba. Rimwe na rimwe kenshi. Yego. Reka ibintu njye mbivuga na gutya. Uzasanga rimwe na rimwe ubuhanuzi rimwe ahubwo abantu bashaka kubwumva bashaka kumva ibyabo. Yego. Niyo mpamvu uzasanga abo bahanuzi ubwabo bahanura ibyo ubwo uzasanga bashwana. Kenshi ya kabiri ibyo ahanuye n'uyu munsi ntabwo yabihagararamo. Yego. Kizakureka ko ibyo ahanuye n'abatabizi nuko atabihagararamo. Yego. Ubuhanuzi ahanuye ntabwo azabuhagararamo. Urukumva? Yego. Ntabwo azabuhagararamo. Umwe ngo ni apotre, umwe ngo ni iki, uzasanga barya amafaranga y'abandi. Si ubwo ni ubujura. Ni ubujura bwibishije bibiri. Ni ubujura bwibishije bibiri. Hanyuma turi kugenda tuganira. Ese muri iki gihe ubundi ubuhanuzi bwa nyabwo wavuga ngo bwuzuye umuntu yabumenya gute? Arega ubuhanuzi bwose bwaba uri bw'ibinyoma, bwaba ari bwo, urabwakira. Ahubwo bera yavuze ngo umugenzi ijambo ry'Imana. Nta kindi. Ni ukugenzi ijambo ry'Imana. Ubundi ibintu barimo guhanura biri mu murongo w'Imana. Yego. Ese ibintu bavuze nibura arega bara Robert ari umuntu ushaka guhanura ubuhanuzi no gasanga yagutuburi kafati ya ibi naga ari byo kabisa kamem n'umutima nama wako kandi tubikubwiye ko ibi naga ari byo kabisa namahuri anamahuri kabisa ejo bundi sinzi niba warakurikiye status yanjye nanditse ijambo ryiza ndavuga ni ubuhanuzi abanyarwanda bafite busohoye mu Rwanda haba icyo bita inflation inflation sinzi niba zicyari ndabyumva ubuhanuzi abanyarwanda bafite bwo kujya hanze busohoye mu kimwe cy'akazi cy'igihugu cyava mu Rwanda Robert kujya hanze simbyanze yego rwose ni bashaka babihanura kandi nabyiza rwose nge barabimanuriye biranasohora yego ibyo rwose simbyanze pe Robert ntuzana byange yego ko bahanura kujya hanze ni byiza yego ahubwo ije n'iki gihe uzanajyayo yego nacyo bitwaye ahubwo n'ugusanga abantu barimo gukina ibintu bimeze nka comedy yego ibintu bimeze nka komedi bimeze nka komedi iyo pasiteri bagiye kwiba abantu kutagira icyizere yego kutagira icyizere ashaka abantu amafaranga ashaka abantu amafaranga kuko kutagira icyizere azana amazi akajya koza ibirenge yego ubuhanuzi buri mu mazi koza ibirenge ni ubuhanuzi bundi bake munywa amazi arimo umunyu yego mugire gute si umunsi wanywereye akakurya mu nda akakwica uzaba Nkwa amazi ari mu munyu. Ureka kuvura iki? Yego. Naba daimoni. Daimoni ari kunywa n'amazi ari mu munyu. Daimoni yirukanywa n'imbaraga z'Imana. Yego. Wibuke neza ko kugira ngo na mareka akize abantu mu kidendezi, bireva ngo yajyaga muri imwe na rimwe. Yego. Kandi yavagamo amazi ataka agaciro uwo munsi. Yego. Bivuze ngo mu yandi magambo kibazo sa amazi kibazo n'ujya mu mazi. Kibazo sa amazi?
ahubwo ikibazo nujya mu mazi ni ndetse ni Kristo umuntu Yesu afite uti umuntu na Yesu afite wowe icyambere roba reka nkwereke reka mbwire ijambo rimwe icyambere nuko twigana ubuhanuzi yego ubuhanuzi ubwiganye iteka ryose bukugwa nabi uzimamvu umuntu yashize hari ikintu cyitwa guhanura mu nsengero n'ahantu hose cyitwa abantu bagiye muri onapo abantu bagize gute uzonje kuva ari umuntu yihanura ninde uzayihanura yego bose bijyanyemo n'abahanuzi bagiyemo abenshi bagiyemo uzi umuntu utajya kwihanura ni umupfakazi nagukuze yego cyangwa umukobwa utakibyara abandi bose barakubeshya yego abenshi bagiyemo ninde uzonje kwihanura nawe aruchuva se mu rusengero kujya gusenga buri munsi aruchuva ubuhanuzi bwabona ubwo n'ubuhanuzi bwigananaga buri aho ngaho birashaka ko Imana yibwira umuntu umwe abandi bakabyiganiraho reka nkubaze wajya mu rusengero rw'abantu 300 hakaba ari umusambanyi yaba umwe se habura umuntu umuntu agiye muri onapo yaba umwe se ahubwo era kwa pasiteri ubundi rusengero rwose bari abasambanyi rwose ubwo se urashaka kumbwira iki ariko ngo hano Imana ntabwo yica iravuga ngo bana banjye nimwihane nabagirira neza wibuka Nineve Nineve Imana yabwiye Yona ngo ugende ubabwire ko bagiye gupfa nonaha iminsi irindwi batihana Yona yavuga ati ucyatumye Yona atajya i Nineve urakize yatinyaga ko bari mwicara reka da ngo bari barisha abahanuzi bose kuko batumvaga Imana yavuga ati bene wacu bashiriyeyo nanjye gupfira ni iri kunyura reka none aha iminsi iri gusiyemaye iba nige mupfe wajya ukana ngo ufite kera none imana rero kuko yarameze nk'uri guhora nawe yarameze nk'uri guhora avuga ati va kuba yamaye amakuru kwiza barangiza kandi tabeshya umuhanuzi wa fake umuhanuzi bake batangiye ye guhanura ibintu n'ubyo mvere bate man babara bibe none aha amenye ko ndi umuhanuzi si imana ikora gutyo wapi n'umuntu gupfa ngo none aha byuka apfa ubusa n'anafu ubundi azabimenya ko ari umuhanuri yego ahubwo nayihane Imana imugirire neza nibyo ngibyo dukeneye nubwo abahanuzi dukeneye mu Rwanda cyangwa se ku isi yose uti nubwo abahanuzi dukeneye kandi turi gusa nk'abagana ku musozo mu kiganiro cyacu ese dusoza niki wabwira bizera tugane ku musozo icyo nabwira umuntu wese wizera twizera Imana ahubwo abantu twarinde kwizera Imana tukwizera ibintu bitariho umunsi bazaguye ngo ufata ku giti uzakira kwizera ibitaka n'ibindi n'amazi n'amavuta amazi ndayizera ko njyewe ariko ni ikintu kiba rimwe ntabwo cyongera kuba yego ntabwo Imana yongeye kukinkoresha njyewe umuntu yari amaze imyaka 8 arwaye mu rusengero kumurinde yego Imana yamubwiye ngo muterure bamamutera abadiyakoni yari umugore mumukuremo imyenda yose muvamo amazi yo kuri robine nta nubwo nanjye nagiyeyo yego muyamusuke hejuru iminota 10 yari amaze kuba muzima yego ntabwo nongeye kubikora ariko Imana ibimbwiye nabikora ariko se mbikore buri munsi nuburira abantu nibyo rero by'ubuhanuzi icyo nasaba umuntu wese ni ukubanza kwizera imbaraga z'Imana ni ukwizera iyagutumye ni ukwizera ishobora byose ariko mu gitondo baguhanuriye urapfuye mu kanya ugiye kandi dore ikibazo ngiki ibyo aguhanuriye mu gitondo nimugoroba bivuguruza urapfuye nimugoroba Imana iguhaye imodoka saa sita urapfuye nimugoroba Imana ikujyanye mu ndege urumva guhanuzi ni ngombwa gafeke yego ikiza rero nuko wakwizera imbaraga z'Imana izo mbaraga z'Imana mara kuzizera ubwazo ubuhanuzi ubuhanuzi nje nakubwiye ndi umuhanuzi nemera ubuhanuzi ijana ku ijana bibiliya yaravuze ngo mwifuze impano cyane cyane y'ubuhanuzi biravuze ngo ituma itorero ryaguka ariko kara none iyi mpano ituma itorero ripfa iyo utabaye neza niwe taberewe maso basanga amatorero menshi yarapfuye kubera ubuhanuzi bw'amafuti yego reka tukushimire dushimiye n'abantu babanye natwe muri iki kiganiro ibiganiro byacu byo nakagaruka shalom shalom shalomeka.